gushaka cano Irene natange cano y'abana atandukane n'abana akomeza ubwo buzima n'abana bakomeza ubwabo niba ashaka ko tuzakorana amasezerano tuyakorana ariko cano abana bayifite Yes, leka twizere ko muguwe neza umuherereye hose mu mpande nyezi isi ahangaha ni ku mvutuko TV tuza tubaha updates zigiye zitandukanye hirya no hino tuza tuvugudukana ibintu byinshi cyane rero kugira ngo bane natwe ntabwo bigoye nuko uzugakora subscribe ugakanda no kukazogera ugakanda na like ukanabisangiza abandi kana cliche ndetse kaduana comment Anyuma inkuru tuje kutufudukana ni inkuru n'umundi irimo iravugenda ivuza ubuhuha ni hagati ya M Irene Entertainment ndetse n'abana bamenyekanye mu kuririmba bikomeye Vestine ndetse na Dorcas ake kanya hasohotse inyandiko yuwitwa uza mukunde Elizabeth ariwe mama waba bana ibeshyuza cyangwa se ikura hurujije kubyagiye bitangazwa Reka tugenda turi basomera iri tangazo ariko ndabibutsa ko yari umuvutuko TV kugira ngo ubane natwe n'ukuza nyine ugakora subscribe birumvikana ugakanda kukazogera ugakanda hariya kuri like share ndetse ukaduha n'igitekerezo ukanda muri comment ni itangazo yari ti mu izina ryanjye bwite iryo umuryango wa Vestine na Dorcas ndetse n'iryo umugabo wanjye ariwe maybe sergeant Nizeyimana Mazimpaka ngewe uza mukunde Elizabeth nanditse inyandiko kugira ngo nkureho urujijo ku mpamvu nyamukuru kandi zikomeye zatumye Murindahabi Irene Entertainment cyangwa se MIE ihagarariwe na Murindahabi Irene avuga ko ahagaritse imikoranire ye yariri hagati ye na Vestine Dorcas byatangiye Vestine na Dorcas bafungura YouTube channel yabo bwitizwe ku mazina ya Vestine na Dorcas babifashijwemo n'uwitwa Ndayisaba Prince uba imusanze biyemeza kujya basubiramo indirimbo z'abandi bahanze YouTube channel imaze gukomera igeze n'igihe cyo guhabwa amafaranga nibwo abana bashutswe n'uwitwa Maombe abazana I Kigali ababwira ko agiye kwamamaza YouTube channel yabo aribwo yahise abahuza na Irene Murindahabi nibwo yabashukaga abasaba umubare w'ibanga password ngo azaje abashyiriraho ibiganiro n'indirimbo kuri iyo YouTube channel yabo abana nabo binginga mukuru wabo witwa Irene ngo aboherereze umubare ba umubare banga cyane wibanga cyane ko ari we waruwuzi maze arawubaha ni nabwo Irene Murindahabi yahise abaka n'izindi password rero abana bakoreshaga kuzindi mbuga nkoranyambaga yinjiramo arabihindura atabwiye abana cyangwa se ngo abitumenyeshe nk'ababyeyi babo kuva icyo gihe atangira kubyitira asaba amafaranga abakunzi babo ndetse agasaba amafaranga abantu ngo kugira ngo afashe Vestine na Dorcas ibimenyetso ni byinshi ariko twatanga urugero ku mukunzi wabo utuye muri Amerika aho yamuhaye amafaranga ibihumbi bigera ku 165 y'u Rwanda ngo abahe abana akayirira n'abandi tutavuze Irene Murindahabi yafashije abana gukora indirimbo ya mbere yitwa Nahawe Ijambo abakorera n'indi yitwa Papa ari nako yakomeje gusabisha abana ngo bamufashe nawe afashe abana kandi ngo rero abashaka rero abangaba rero ngo babashakaga bagomba kumunyuraho tubibonye ahangaha n'umuryango wa Vestine binyuze muri nyina ubabyara tubibonye biratubabaza tumusaba ko yahagarika ibikorwa byose biri hagati y'abana nawe nibwo yaje musanze azanya amasezerano ngo tumusinyire papa w'abana arabyanga Irene arataha ariko asiga duteye ubwoba ngo arasiba ibintu byose yakoranye nabo mu ijambo ryadushenguye umutima ati ntiyakora adafite inyungu ngo ntabwo ari Yesu wapfiriye abantu ku musaraba oh my god abantu baje I Kigali mu biruhuko abana baje I Kigali mu biruhuko yahuye nabo abakorera indirimbo yabo ya gatatu yitwa Donai ariko yanga kuyisohora ngo tubanze dusinye amasezerano turabyanga cyane ko twari tumaze kumenya ko arimo kuducururiza abana Ni nabwo mukuru wa Barine yifuje kureba aho YouTube channel igeze maze asanga umubare w'ibanga warahindutse
tumenya n'amakuru ko amafaranga yose YouTube yishyuye Irene yanyujije kuri konti ya banki ye bwite. Nibwo namuhamagaye duhurira mu Kiyovu ari kumwe n'umwunganizi we, tumusaba kurekura YouTube channel y'abana amafaranga yinjiye yashaka kayitwarira, kandi mumenyesha ko natabikora nzamurega mu bugenzacyaha. Arabyemera ariko ntiyabikora, ahubwo akomeza gushyira abana amagambo mabi ngo twebwe turi abaturage ngo nibatwishinga azasiba indirimbo zabo, ikindi ngo abazimye burundu. Kubera ayo makimbirane yose rero twatunguwe no kubona indirimbo ya gatatu yabo yitwa Donaye yarayisohoye ayishyira kuri YouTube channel ye bwite nkaho ari umutungo we, ndetse arongera ashuka abana abajyana mu itangazamakuru ari nako abambika imipira yamamaza kampani ye atatubwiye, kandi twaramubujije. Ku wa gatandatu z'ukwa karindwi 2021, umwunganizi wacu mu mategeko yandikiye Irene integuza ya nyuma yo kuba yarekuye YouTube channel y'abana, rero kugaragaza amafaranga yose yakiriye yitwa Vestine na Dorcas, ndetse no gusobanura uburyo indirimbo Adonai yayihinduye umutungo we nta burenganzira hawe atabikora, rero mu gihe kitarenze iminsi itatu agashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Akimara kubona iyo baruwa yihutiye kongera gushaka abana ngo bitandukanye natwe, kandi abandikira SMS abashuka ngo bifate voice note bamushima ngo bavuge ko yabarihiye amashuri ngo rero kugira ngo RIB itamufata. Abana barabikora ariko bahita babitumenyesha mumbabarire navuze byinshi ariko mbikoze kugira ngo abanyarwanda bose ndetse n'abakunzi ba Vestine ndetse na Dorcas bamenye ukuri. Tunatabaza inzego z'ubutabera ngo ziturenganure ku byaha byo kunyereza umutungo ubuhemu n'iyicarubozo Irene Murindahabi yakoreye abana nanjye ndetse n'umuryango muri rusange. Murakoze uzamukunda Elizabeth. Ntabwo ari ibintu byoroshye aka kanya, kubera ko mu by'ukuri byagiye bivugwa kenshi ko Irene Murindahabi afasha aba bana. Ejo hasohoka inkuru twese twakiranye yombi, bigaragara ko ngo hajemo ubugambanyi ndetse no gushukwa kw'aba bana, ariko mu by'ukuri ikintu cyaje kuba ndetse n'ukuri kwaje kugaragara nuko nyina ubabyara ari ibingibi nyine amaze gutangaza. Twe turi umuvuduko TV, kubana natwe n'ukuzaga kuri subscribe, warangiza ugakora like, ugakora share ndetse na comment kugira ngo ibintu byose bikomeze kugende bikugeraho. Ni mu gihe kandi abantu barimo Philipita ndetse na Irene Murindahabi bakunze gukorana, iyi baruwa n'ubundi bayifashe basa n'abagenda bayitesha agaciro ku mbuga zabo zitandukanye. Rero reka gye mbashimire, ariko iyi nkuru tukomeza kugenda tuyikurikirana gatanu kuri gatanu, ariko ntiwibagirwe kuza gukorana natwe. Ciao. Rekambasuhuze nizere ko mumeze neza.